twerekananisha Kristo imirimo yacu myiza mu nzira tugenda abantu batusomemo Kristo ba Kristo ibisonga byeguriwe ubwiru bw'Imana. Kuki badutekereza nk'ababandi? Kuki badutekereza nk'indaya? Kuki badutekereza nk'abagome? Ariko imitekerereze y'abantu ni dutekereze nk'abakozi b'Imana, kandi batatubeshyira nitwisanishe n'ibyo tuvuga, nitwisanishe n'abo turi bo, nitwisanishe na ministeri y'ijuru duhagararira. Reka mbasuhuze mu izina rya Yesu Kristo. Abantu mukundiza Bisoza TV, Imana y'amahoro ibahe umugisha kandi bishimire, ibahe kuba mu gihugu cy'Uwiteka Imana yanyu, ibaha ibanezeze, ibasetse mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Uyu munsi wa none tuje kuri kamera, turi kumwe n'umushumba. Mwaramutse neza mushumba? Amahoro y'Imana. Amahoro y'Imana nabane namwe kandi Imana y'amahoro ibahe umugisha. Dusuje abantu bari mu majyepfo, kaduhere mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba n'iburengerazuba. Hari impamvu yego, kuko impamvu bagira gutya base barebye akantu nkoze cyangwa se ukagira gutya. Reka mbaye ikaze mu izina rya Yesu Kristo ko tugiye kubana hano kwiza Bisoza TV muri iki kiganiro cy'uyu munsi. Imana y'amahoro ibishimire cyane. Niba warakoze subscribe, Imana iguha umugisha, kandi niba ujye ureba ibiganiro byacu turanakoze subscribe, ariko ibyo biganiro kabirangiza, Imana y'amahoro iguha umugisha kandi kwishimire cyane. Uyu munsi wa none rero tuje mu kiganiro kugira ngo tuganire namwe, turi kumwe na mushumba. Reka tumwakire abasuhuze, asenga Imana mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Turabasuje abadukurikiye. Kadusenga. Imana turagushimiye mu izina rya Yesu. Tugushimiye ubuzima duhaye, utwemereye kuba tukivuga. Yobu yarabihishuriwe aravuga ngo icyo nzi cyo nuko umwuka mumeka ari Uwiteka Oma. Dutambye ibitambo by'amashimwe by'uko turi amahoro. Izina ryawe nirishimwe. Uyu munsi turasabye kugira ngo ineza yawe tuyibone kandi twomeho. Dasabye kugira ngo bane natwe muri ibi biganiro tujye kuganira. Turasabye kugira ngo umwuka wera ahabe cyane, kugira ngo asobanure ibyo ushaka kutubwira. Matwi yacu niyumva icyo umwuka abwira amatorero. Bana natwe abadukurikiye, abari hafi n'abari kure, twese twumva ijwi ryawe, ku ijwi ryawe ni ryiza. Uririmbye araririmbye aravuga ngo nkunda kumva amakuru y'umurwa, undi aravuga ngo imvugo yawe iratunezeza. Dukeneye kumva Imana, kuko ijwi ryawe ryonyine niryo abantu bose bakumva, hanyuma rikagera ku cyo ushaka ko bageraho. Ijwi ryawe niryo ryonyine dukeneye. Reka rivugira ahantu, maze ab'imitima ihagaze yururuke, ab'imitima itinya batinyuke, kuko ijwi ryawe riratinyura. Urakoze kubyumvise mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Yes, mushu tuguhaye ikaze rero, kandi Imana y'amahoro iguha umugisha. Karibu mu kiganiro waduteguriye uyu munsi. Urakoze cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana. Turabashimira abantu badukurikira, kandi turabibona ko mudukurikira mu ntego twari dufite, tujya gukorera kuri iyi cano ya Bisoza, hamwe n'iby'Imana yari yaratubwiye. Twifuzaga ko abantu bakumva ijambo ry'Imana kandi bagahembuka. Turasaba kugira ngo tubasabire iteka uko tubyibutse niyo tugiye kuvuga, kugira ngo intego y'Imana irusheho kugerwaho binyuze muri ubu buryo. Dusenga Imana yampaye ijambo kugira ngo tuganire. Turaganira ku ijambo riri mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abikorino. Rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abikorino. Turasoma ibice 4 byaho n'umurongo waho wa mbere. Ibice 4 by'urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorino, duhereye ku murongo waho wa mbere. Haranditse ngo, Nuko rero abantu bajye badutekereza yuko turi abakozi ba Kristo, Nibisonga byeguriwe ubwiru bw'Imana, kandi ibisonga bishaka uko biba abanyamurava. Imana ishimwe. Katwongere turisubiremo rimwe kuko turaza kurigarukaho kenshi.
iravuga ngo nuko rero abantu bajye badutekereza yuko turi abakozi ba Kristo Nibisonga byeguriwe ubwiru bw'Imana kandi ibisonga bishakaho ko biba abanyamurava. Amen. Tubararikiye kumvira ijambo ry'Imana. Ijambo Imana yampaye muze kunkundira tugendane kandi tugendane dusenga mu mutima kugira ngo turusheho kumva icyo Imana ishaka muri iri jambo. Ni ijambo Paulo yabwiye itorero ry'Ikorino cyangwa se abanyekorino mu nzandiko Paulo yanditse. Hari inzandiko zigera muri 13 yanditse zirimo inzandiko cyane za gishumba. Mu muhamagaro wa Paulo yakoze umurimo ukomeye cyane. Hanyuma muri izi nzandiko 13 yanditse zigaragara n'izindi zitagaragara n'izindi batazi kuko abacukumbuye babonye hari n'izindi yanditse ariko badashobora kuba babimenya ko arizo, harimo nk'urw'Abaheburayo ndetse n'izindi. Ariko muri izi 13 zigaragara yanditsemo n'urunguru rw'Abakorino ibice 1:1. Yandikira aba banyekorino arababwira ngo nuko rero ni ijambo riza hamaze kuvugwa ndi. Ageze kuri iri aravuga ngo nuko rero abantu bajye badutekereza yuko cyangwa bajye babatekereza yuko nawe yishyizemo aravuga ngo nuko rero abantu bajye badutekereza yuko turi abakozi ba Kristo Nibisonga byeguriwe ubwiru bw'Imana. Numvise aya magambo nyakunze kandi ni amagambo magari. Ndimo ndayasengeramo nsaba Imana ngo nibura Imana ivugane natwe muri iri jambo. Nuko rero uzi ko nta muntu kamandinga ibitekerezo, nta muntu ubwira undi ngo uyu munsi utekereze gutya. Ubu mbari imbere Pastor Alex wabaha umwanya nubwo hari abo tutamaranyeho igihe wenda baje vuba, ariko bahita bafata ibitekerezo byabo bakagira uko batekereza. Abantu batekereza ibitekerezo, nawe ubwira umuntu ngo uyu munsi untekereze gutya. Ntawavuga ngo rekamo ibitekerezo ruswa kugira ngo bijye bitekereza neza cyangwa bijye binekereza neza cyangwa se bijye bitekereza neza uriye. Abantu badutekereze yuko turi abakozi ba Kristo, duhari cyangwa tudahari. Abantu nibadutekereze, badutekereze nk'abakozi ba Kristo. Bishatse kuvuga ko hari n'abo tudatekereza nk'abakozi ba Kristo. Umuntu akaza kugusura, yagera muri saro, wajya kujya mu cyumba kumushakira icyayi, ukabanza ugakizaho 5 byari biri ku kabati kuko utekereje ko ushobora gusanga yadeprashije, ushobora gusanga yabyigurije, yabyitije. Ariko ari n'unduza akicara, ntunibuke ko ahari, ntiwibuke ko n'amafaranga hari ahantu arambitse. Ariko hari unduza ugahita utangira gutekereza ibintu biri mu nzira byashobora kugenda. Hari uwagusaba icumbi kagusaba icumbi ari burare, ari umusore cyangwa ari umugabo, yavuga ngo uyu munsi ndaza kurara mu rugo murancumbikira, ugahita utekereza twana tumaze gupfundura amabere, cyangwa ukanatekereza rega n'ibindi. Hari ukuntu abantu baba batekereza, ibitekerezo birabanguka. Ariko Paulo avuga aya magambo abwira aba banyekorino, arababwira ngo nuko rero, haleluya, abantu nibadutekereza, bicaye badutekereje, cyangwa se turi mu nsengero, turi mu mirimo y'Imana, cyangwa se turi mu kazi dukora, turi mu maofisi yacu, cyangwa se turi mu mashuri turimo twiga, abantu badutekereje bajye badutekereza nk'abakozi ba Kristo. Ibisonga byeguriwe ubwiru bw'Imana. Muri iyi minsi hari ibintu ndi kureba bikansiga,
abantu barimo baravuga, baravuga, kuvuga biroroha, ariko ugasanga umuntu izina yitwa, uko yivuga ntabwo bihuye, ntabwo bisa n'uwari we. Abantu rero nibadutekereza, bajye badutekereza nk'abakozi ba Kristo. Nimusoma mu gitabo cy'Abami, katuhasome igitabo cya kabiri cy'iby'Abami, igitabo cya kabiri cy'iby'Abami. Munsi nakoresheje Bibiliya, ubundi iyo muri telefoni n'inyaruka, ariko igitabo cya kabiri cy'iby'Abami, ibice 4, umurongo waho w'8, haranditse ngo bukeye Elisa arahaguruka ajya i Shunemu, hariyo umugore w'umukire, aramuhata ngo ajye iwe gufungura. Nuko uhereye ubwo iyo yahanyuraga hose yajyaga gufungura. Ku murongo wa 9, bukeye uwo mugore abwira umugabo we ati, mbonye ko uyu mugabo uhora atunyuraho ari umuntu w'Imana, none ndakwinginze twubake akumba hejuru y'inzu, tumushyiriremo uburiri n'ameza n'intebe n'igitereko cy'amatabaza, maze uko azajya aza kudusura ajya acumbikamo. Aya ni amakuru ya Elisa n'uyu mugore w'umushunemukazi. Ntabwo Elisa ari we wagiye abitangaza avuga ati ngende umuntu w'Imana, ndi umukozi w'Imana. Dore ko tugira abantu bazi kwivuga, ugasanga umuntu arimo arivuga cyangwa se akarondora amatitire runaka, ugasanga umuntu iyo agiye kwivuga bimutwara umwanya. Twebwe mu rusengero tubamo tugira abantu, hari abavugabutumwa bitwa b'ubushake. Iyo wamuhaga mikoro yarazaga akivuga, nitwa kanaka, mfite umudamu n'abana bangahe, mfite umudamu umwe, akavuga ati ndi umuvugabutumwa w'umuhamagaro, si ndi ubushake. Ugasanga ngo ndi n'uw'agahato, ari n'abajya bavuga ngo umuvugabutumwa w'agahato, bakirondora, akavuga ko ari umunyamasengesho, akavuga ko ashinzwe abagabo, akavuga ko ayobora n'inyubako, akavuga kugira ngo adutere ubwoba twemeze, akavuga ngo n'ibindi umwuka nshobora. ugasanga iyo myirondoro yirondora. Hari mu nshuti wanjye iyo yivuga ariranja agatondagura akavuga ngo ndi reverandi pastor nandi. Yes, kwivuga turivuga nk'abakozi b'Imana, ariko ni ngombwa ko nyuma yo kwivuga cyangwa se tutaranivuga, abantu badutekereje gusa, ntibadutekereze ayo matitire naze nyuma, ariko abantu nibadutekereza badutekereze nk'abakozi ba Kristo, ibisonga byeguriwe ubwiru bw'Imana. Simbujije ayo matitire, simbujije no kwivuga, ariko numva ko igikwiye imirimo yacu, imiterere yacu, icyo tumariye abantu aricyo cyakagiye imbere, abantu bakakitubonamo kuruta kutubona mu mazina akomeye. Uyu mushunemukazi abwira umugabo we, aramubwira ngo mbonye ko uriya muntu w'Imana uharakereje, abona ko ari umuntu w'Imana koko. Ahita abwira umugabo we, aramubwira ngo reka tumwubakire icyumba hejuru, hanyuma tumushyiriremo uburiri, tumushyiriremo igitereko cy'amatabaza, uko ageze aha azajye aharuhukira. Ntabwo ari ngombwa, hari ibintu nabonye byadutse, akantu kose kabaye twakituro, nibyo kandi koko nta n'icyo atwaye amaturo, ni ngombwa na Bibiliya yavuga. Ariko abantu nibadutekereza neza,
uko badutekereje bazanatekereza icyo badukorera. Kuko uyu mushunemukazi yaricaye aratekereza, aravuga ngo mbonye ko ari umuntu w'Imana koko. Nicyo kintu yahereyeho. Ntabwo yavuze ngo mbonye ko ari apotere, no, yavuze ngo mbonye ko ari umuntu w'Imana koko, none tumukorera iki? Nubyitwaramo neza, ibyo ukeneye utabivuze uzabibona. Nuko ngo bamushyiramo uburiri, bamushyiraho n'igitereko cy'amatabaza, nuko ukwaje akajya acumbikaho. Nabazana ijambo rivuga ngo abantu nibadutekereza. Nuko rero abantu nibadutekereza, badutekereze nk'abakozi ba Kristo. Muri iyi minsi kwera imbuto biragoye, bimaze kurushya abantu benshi, biraruhije. Nibutse ko igihe kimwe nari ndi muri korari mbere ya 2007 ntarahabwa inshingano ngo nyobore itorero. Nabaye muri korari nabayemo, twajyaga tugira igihe cyo gusenga amasengesho y'iminsi myinshi. Baririmbye Imana ijye ibaha umugisha, baririmbye babamo mu muhamagaro utangaje, kuko hari igihe bakora amasengesho y'iminsi myinshi bayagupangira utanabishakaga wowe, ariko ubuyobozi bwa korari bukicara bugapanga amasengesho. Hari igihe badupangiraga y'iminsi 3, ukajya ukabona bapanze amasengesho y'iminsi 3, nta ruhare wabigizemo, wari wifite izindi gahunda, ariko ukumva perezida arahagurutse cyangwa ushinzwe amasengesho agatangaje ngo korari ngo tuzasenga iminsi 3 ngo tutarya tutanywa. Twakundaga kuyasengera hariya aho bita Ziniya, urenze haruguru y'icyicaro cya Zayoni, twahitaga Sofati. Tukajya muri iyo nzu tukikingiranamo umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, umunsi wa gatatu. Twabaga turyamye ku karago, ntawe atawanyikaga, dore ko nta n'abakozi benshi twagiraga muri korari. Twaricaraga tukayasenga, tukaryama aho ngaho mpaka. Cyakoza ku munsi wa kabiri hari igihe twahanaga ubuhamya, twarangiza tugasoma n'agatabo k'umugenzi tugafasha. Nibutse mwene data umwe ni inshuti yanjye na n'ubu. Iyo twapagaga amasengesho y'iminsi 3 cyangwa narenga, bitewe nuko twari abasiribateri, icyo gihe ntabwo twajyaga kurira muri resitora twari dusanzwe turiramo, ahubwo twahigaga, habagaho guhiga resitora zatetse imyumbati. Kuko yibwiraga ko yaratekerezaga avuga ati iminsi 3 izatwica, agahita atekereza ko najya gutambika misongeri z'imyumbati wenda iminsi 3 izashira igifu kitaragira. Hari igihe twakoze urugendo rurerure, tuva Sonatibe duhiga ahantu turi bukure imyumbati twahabuze, turinda tugera Godiyari. Tugeze Godiyari niho twagize umugisha tubona imyumbati, turicara turya imyumbati n'igiko, nuko kari gaciyeho. Ayo masengesho twasengaga, twacungaga nibura ku munsi wa 3 turi buyasoze. Icyo naringambiriye ku munsi wa 3 wo kuyasoza, twajyaga dukora icyo bita gushyirana mu mucyo. Gushyirana mu mucyo byari iki? Byari ugufata umuririmbyi umwe ukamuhagarika imbere y'abandi, hanyuma abantu bose bakamuvugaho, bakavuga ibyo bamuziho, bakavuga inenge bamuziho. Kuko hari igihe umuntu aba yiyiziho inenge n'Imana yimuziho na Satana yimuziho, ariko hakaba hari igihe nanone atiyiziho inenge, ariko shitani yimuziho n'Imana yimuziho. Rero hari izo nenge twavugaga kugira ngo umuntu tumukebure, ariko cyane cyane biganisha mu murimo w'Imana. Nuko ukabona umuntu arahagurutse, bati kanaka haguruka, agahagarara imbere yacu. Urumva natwe twacungaga ku munsi wa 3, kuko ku munsi wa mbere umuntu amazi aba akimugera mu bomba mbari. Hanyuma wenda ku munsi wa 2 akagera mu rukenyerero.
ku munsi wa gatatu amazi abamugera ahantu atabasha kuyambuka kuko abamurusha abamugeza ahantu amuyobora. Ku munsi wa kabiri maze hari n'igihe no kuri uwo munsi wa gatatu hari aho wakandaga ukabona kamere ntirapfa ariko urumva twafatiraga ku munsi wa gatatu. Hakaba hari umuntu uhaguruka ukabona intoki zibaye nyinshi mu kirere bashaka kugira icyo bamuvugaho. Hakaba bavuga bati wowe ufunga inguni, hari abavuga gute kandi turaho no. Ariko hakaba hari undi bamuhagurutsa pe ukibaza ikintu uri bumuvuga kinenge ukagishaka ukakibura. Cyakoza twakibura tukavuga tuti cyakoza arazinduka muri korari iyo sinenge. Ubega twabaga twabuze ibintu tumuvugaho. Abantu nibadutekereza nshuti zanjye bajye badutekereza nk'abakozi ba Kristo, ibisonga byeguriwe ubwiru bw'Imana. Imana idukeneyeho ubuhamya, ikeneye ko ingeso zacu nziza zituma abantu bahindukirira Kristo. Mu kazi kawe wabaha umwanya ngo bagufateho ijambo bavuga iki? Nubwo uri umushumba abakristo bawe uhagaze imbere wabaha umwanya ngo bagufateho ijambo nk'uko twabigenzaga muri korari. Intoki zangana iki zikuvuga? mu ishuri mwigamo abantu bagufasheho ijambo bavuga iki? Hari umushumba umwe warayambabaje, twari turi kumwe, sinzi akantu kabaye gatoya ararakara kamera izamutse abona ko natwe bidutangaje. Arangije aravuga ngo ngewe rwose ngo niko nteye. Hari ubwoko yavuze nyine ngewe ubwoko bwacu nuko duteye ngo kandi pe ngo nanjye birantangaza ngo n'agakiza kagenda gakemanga ngo nanjye ubwanjye ngo agakiza kagenda gakemanga. Musubirishamo arambwira ngo ndagakemanga pe kandi ni umushumba. Uribaza ukibaza tirenda gakemanga wowe yaneye ubwo. Ariko abantu nibadutekereza, reka mabwire bene data, abantu nibadutekereza bajye badutekereza nk'abakozi ba Kristo, ibisonga byeguriwe ubwiru bw'Imana. Ejo bundi hari umukozi w'Imana umwe watuganije ijambo riri muri Yobu 27:5. Ni ijambo Yobu yavuze. Yobu reka ndisome umunsi nashatse gusoma cyane. Yobu ibice 27 umurongo wa 5. Katwumva uko havuga. Haravuga ngo ku murongo waho wa 5 haravuga ngo ntibikabeho yuko nabemerera ngo muvuze ibitunganye kugeza ubwo nzapfa sinzikuraho kuba inyangamugayo. Gukiranuka kwanjye ndagukomeje ntabwo nzakurekura, ntabwo umutima wanjye uzagira undega ikibi. Imana ishimwe cyane. Kuba inyangamugayo, yo baravuga ngo sinzigera nikuraho kuba inyangamugayo. Birakwiye tubuze inyangamugayo zirimo ziragenda zishira. Cyakoza hari ibyiringiro. Amahirwe dufite nuko Bibiliya ivuga ngo haracyari 7,000 bitarapfukamira abayari. Ariko muri aba ngaba Imana idushoboze tuba inyangamugayo. Hari ahantu nasomye mu gitabo cy'Imigani 28 haravuga ngo igitabo cy'Imigani 28, Imigani 28 haranditse ngo ku murongo waho wa 6 haravuga ngo umukene ugenda ari inyangamugayo aruta ikigenge naho cyaba ari igikire. Kansubiremo, umukene ugenda ari inyangamugayo aruta ikigenge naho cyaba ari igikire. Tifuza ko twerekananisha Kristo imirimo yacu myiza. Mu nzira tugenda abantu batusomemo Kristo. Ba Kristo ibisonga byeguriwe ubwiru bw'Imana. Kuki badutekereza nk'ababandi? Kuki badutekereza nk'indaya? Kuki badutekereza nk'abagome? Ariko imitekerereze y'abantu ni dutekereze
nk'abakozi b'Imana kandi batatubeshyira, nitwisanishe n'ibyo tuvuga, nitwisanishe n'abo turi bo, nitwisanishe na ministeri y'ijuru duhagarariye. Yo baravuga ngo sinzikuraho kuba inyangamugayo. Naratangaye cyane. Inyangamugayo ntabwo inyangamugayo iburara uko yiboneye, kuko inyangamugayo kuri botike barayikopa. Uramubwira uti genda sha, utigenda ubwire mama kanaka akumbere mitu y'ibishyimbo, wagerayo bakayiguha. Ariko hari undi ugenda yagerayo akavuga ati mama arambwiye ngo mumuhe mitu y'ibishyimbo hanyuma mumuhe na salisa namba 2. Nuko bagahita bamubwira bati mitu y'ibishyimbo ntayihari kandi birimo bitogota, biri aho ngaho birimo bitogota. Salisa namba 2 ngo nta mamininwa yabyo. Abantu bazigaye baza bagenda ngo bagura mitu y'ibishyimbo bakavuga salisa namba 2. Salisa namba 2 iyo afasha ayo mamininwa bakayashyira muri ibyo bishyimbo ntabwo yirirwa agura inyanya. Aragenda akamena mu birayi hanyuma bigatukura bikaba birarangiye. Nuko inyangamugayo no kuri botike barayikopa. Inyangamugayo mu kazi ntabwo bamwirukana uko babonye, ntabwo bamwirukana uko babonye, kuko bajya kumwirukana bakavuga bati nubwo atize amashuri menshi, adafite diplome yanditse, ariko ni inyangamugayo. Icyo cyigisho mama Mariyoneri yigeze kucyigisha ndafashwa cyane. Aravuga ngo inyangamugayo baza kugabanya abakozi, bajya kugabanya abakozi bakavuga bati nubwo atazi muri machine atametirije PowerPoint ntayizi neza, ariko ni inyangamugayo. Ntabwo icyongereza kivuga neza nk'uko byari bikwiye, ariko mu mwihorero uwo kuko ni inyangamugayo. Nyangamugayo, ubunyangamugayo butubesha ahantu tutari dukwiye kuba. Ubunyangamugayo, ndashaka ko tuza gusenga tubwira Imana ngo Imana idushoboze dusanishe imirimo yacu n'ubukristo twitwa. Abantu nibatwitegereza batubone mu Imana, mu kazi dukora nubwo ducuruza, ariko Imana igaragarire muri twe, tugaragaza Imana. Imirimo yacu myiza igaragaza Imana. Ndabinginze kubw'imbabazi z'Imana, mureke imirimo yacu myiza igaragaze Kristo. Hanyuma abantu badutekereze nk'abakozi ba Kristo. Ejo narababaye, hari umuntu wavuze ngo aho kugira ngo mpakaze umukirisitu nagaho umupagani. Kubera iki aho kugira ngo ngahe mwene data nagaho umupagani. Munyemerere dusenga Imana, tubwire Imana ngo Mana dushoboze. Abantu badutekereze nk'abakozi ba Kristo, ibisonga byeguriwe ubwiru bw'Imana. Cyane. Nta bintu byinshi ndi buvuge kuri aya magambo. Iyo niyo message Imana yashyize ku mutima wanjye. Imbuto zawe zingana iki? Ubuhamya bwawe bungana iki? Abagusoromaho bangana iki? Iyo abantu bagutekereje, ishyire ku munzani urebe. Yobu ni wavuze ngo henga nipimire ku minzani ireshya. Ishyire ku munzani urebe, wibaze ngo mbese abantu bantekereje, Pastor Alexis abantu bamutekereje, abantu bamufasheho ijambo, bavuga ngo iki? Babona umwanya ungana iki wo kumuvugaho? Wowe uhagaze imbere y'abantu bagafata ijambo bakuvuga wiki? Paulo rero abwira abikorino, arababwira ngo nuko rero abantu bajye babatekereza yuko muri abakozi ba Kristo, ibisonga byeguriwe ubwiru bw'Imana. Reka duharanire kuba inyangamugayo, duharanire kuba abanyamurava, tumere nka Yobu avuga ngo kugeza igihe nzapfa sinzikuraho kuba inyangamugayo, gukiranuka kwanjye ndagukomeje. Suzuma ubunyangamugayo bwawe bumeze gute?
no mu rugo iwawe guhera ku mugore wawe, guhera ku bana bawe, ubunyangamugayo bwawe babona bate? Ese abana bagutangira ubuhamya cyangwa umugore yabutanga? Hari intambwe zigera mu 9 zo gusubira inyuma, z'abantu basubiye inyuma. Izi ntambwe kanze twisuzumire muri zo, hanyuma tubone gusoza. Ariko wibaze ngo mbese abantu bantekereza gute? Abantu badutekereza bate? Abantu bagutekereza gute? Reka turebe intambwe 9 zo gusubira inyuma, ariko reka twishyire ku gipimo turebe abo turi bo. Intambwe ya mbere y'umuntu ugenda asubira inyuma, intambwe ya mbere ni ukwiyibagiza iby'Imana n'urupfu. Kwiyibagiza iby'Imana n'urupfu. Reka mbabwire, urupfu rwo turagendana. Ujye wiyeranja utekereze uvuge ngo nubwo impanda itavuga, ariko urupfu rwo rwaza. Aba bavandimwe bacu b'Irubavu ejo bundi twabibonyemo isomo rikomeye. Ntabwo urupfu ruteguza, biragusaba kugira ngo ugende wibyiyibagiza. Genda buri munsi wumva uri umugenzi. Intambwe ya mbere ni ukwibagiza iby'Imana ndetse n'urupfu. Intambwe ya kabiri y'abasubira inyuma ni ukureka buhoro buhoro gukora ibigukwiriye, ari byo gusoma ijambo ry'Imana no gusenga. Kagenda ubireka gake. Ibigukwiriye harimo guterana kwera, gusoma ijambo ry'Imana ndetse no gusenga. Unuza kwishyira ku munzani urebe utari ko se harya guterana kangahe? Ndacyakumbura amateraniro y'abera. Nsoma ijambo ry'Imana se cyangwa Bibiliya nyifata ku cyumweru, cyangwa hashize ibyumweru nkajya mungura akavumbi no gusenga. Intambwe ya gatatu ni ukwihuza abakristo bakijijwe neza, cyangwa se bakijijwe by'ukuri. Ukagenda ubahunga, uva mu itimu y'abasenga, uva mu itimu y'abakijijwe neza, kugira ngo hato batazageraho bakakuvumbura ngo bakurondore. Hari mwene data twaririmbanye kera, ariko tukanasengana muri groupe. Munsi umwe akora icyaha cy'ubusambanyi, arangije akajya ahora tubwira ko bamubujije kuza muri groupe twapanga twashyushye, wamukoraho agahita akubwira ati ngiye ati ubu bampaye akazi, noneho tukarira tumusengera kandi ari ikinyoma yatubeshye, gusa kugira ngo ataza muri groupe ngo hanyuma umwuka mucakira mufata. Si icyo gihe, hari n'igihe yazaga iyo twabaga twamurembeje bibaye kenshi, akaza yahagera, twamara kwakirana yakumva tugiye gusenga ngo twinjiremo, agahita asaba uruhushya tubaramamaga. Kwihunza abantu bakijijwe neza, ukajya muri timu y'abantu kugira ngo iyo ni intambwe ya gatatu igenda isubirimo y'abasubira nyuma. Itimu mubana, ekipe mubana ni iyihe? Ugendana nande? Umwe we yaravuze ngo mbwira uwo mugendana hanyuma nkubwira uwo uriwe. Intambwe ya kane y'umuntu atera asubira inyuma ava mu byizerwa, ni ukugenzura abakora nkawe kugira ngo biguhumurize ko atari wowe wenyine. Kugenda ukora ubushakashatsi bw'abaguye, avuga uti turakana kayaguye, amakuru ugahita uyatangaza cyane kugira ngo biguhumurize, wumve ko atari wowe wenyine ubikora. Hari umuntu wigeze kuvuga ngo ariko subwo hari umukiranutsi ubaho. Kuko siko byamugoye, byamunaniye, amaze no gukora urutonde rwa benshi bavuye mu byizerwa, akavuga ati nta mukiranutsi ubaho. Hari abantu bajya bibwira ko nta muntu ubaho adasambana. Ntabwo oya, haracyari abantu Imana yizigamiye, haracyari 7,000 bitarapfukamira Bayali. Iyo intambwe ya kane
yo gusubira inyuma, utera usubira inyuma uva mu byizerwa, ni ukugenzura abakora nk'ibyo ukora ukabashyira ku rutonde, wabona barabaye benshi hanyuma bikaguhumuriza ukumva ko atari wenyine, ndetse warangiza ukavuga ko nta n'ukijijwe ubaho, ariko baracyariho, aracyari abagenzi bajya mu ijuru. Intambwe ya gatanu ni ugutangira gutinyuka ibyaha bito bito, ukagenda utinyuka ibyaha kugeza igihe winjiye mu byaha, usayaguritse mu byaha. Nuko urakoze cyane, kansoreza aho ngaho no kugumya kubatindira, ariko nari ndimo mbabwira ngo Imana yambwiye ngo tugendere muri iri jambo, duhuze imbuto zacu, duhuze imiterere yacu, imitekerereze yacu n'ijambo ry'Imana n'abo turi bo. Abantu nibadutekereza, badutekereze nk'abakozi ba Kristo, Nibisonga byeguriwe ubwiru bw'Imana mu izina rya Yesu, amen. Mana, turagushimiye mu izina rya Yesu, tugushimiye ko uvuganye natwe muri ubu buryo. Urifuza ko imbuto zacu zera kandi zikaba nyinshi zikagumaho. Mwanditsi yandika yaravuze ngo nuko rero abantu nibadutekereza, bajye badutekereza nk'abakozi ba Kristo, ibisonga byeguriwe ubwiru bw'Imana. Dushoboze guhagarara mu by'iryo jambo, utwambika imbaraga zo kugaragaza Imana mu gihe benshi bayihakanishije ibikorwa. Turasabye kugira ngo dushoboze uhagurutse abantu b'intwari bashobora kugaragaza Imana nubwo abantu benshi bayihakanishije imirimo yabo. Urakoze kubyumvise mu izina rya Yesu, amen, amen. Bane baho umugisha cyane, amen.